Sawa, uyu musutira. Asaba tisi watumutse ukava hano ukagenda. None se kuri kuntata, uri kutatamuka inyuma yanjye, utatamuka? Uba ikigoryi mu gutereta no mu ngendo, ukaba ikigoryi ngo ndi mu muhanda. Atasave kuma njye nta mugore nshaka noneho. Ibyo birakureba. None wamva inyuma. Noneho genda shaka umugabo. Kuzi kubanyu mushaka kuba mufite nyabingi, niyo mpamvu burya nari narayobye. Weretse kuntunga ugutoki, batisi. Ngaho taha da, gakira ibikonda bikuzure. Wase waciriye amaraso cyangwa ugacira inkeri? Nakujombamo igiti ryawe da, nakujombamo igiti. Mwayishikuzamo bikore, n'ubundi hari ikimaze, si ukugenda uyireretesha. Ntacyo utangwa. Umumaro wayo ni uwo, usibye kurereta do wakubona do. None se kuri kuciragura ugakira kuri kumurikira? Watumutse ukajya iwanyu, batisi, ukandeka nkajya mu byanjye, ntuzi ibyo ndimo. Kantaha. Ewe. Ariko urwaye nyabingi. Iwanyu muraterekera n'ibi ngibi bajya bavuga, ubu nagukubita igiti ngo ndaguha. Hehe! Bikore, uzi ko uri urugoryi wowe, kutunga umugore birakunaniye w'ubuntu wizanye shahu, ariko uri ngo wankubita, imbaraga zankubitara ubu se zaturuka muri kuno kuboko do toka. Ubu se niyo naba nshaka ndi uwo gushaka umugore, ubu nashaka wowe? Hanyuma se ajyaho ko nakwihanganira, ubundi wowe uri kubona undusha iki? Igishubati, igishegabo. Hehe. Ntabwo nashaka, njye ntabwo nashaka ruhurure, njye ndi kubona abakobwa bazima. Jya imbere tugende. Noneho hejuru yo kumvugisha amagambo akandenga, batisi, nturi buva. Oh, nturi buva aha, nturi buva aha. Iyi deyi nari mvuye kwahiriramo buno bushyimbo, turayijyana tujye tuyiyorosa. Ibyo ni ibice, ariko ibyo waya yewe ongera kanze rwose. Kuki abana ari abanga ibirama? Kwayo uriya mutindi w'umugabo ngo ni uwo kwa Gakavu rwose, ntabwo ari bunkire. Ubona ngo ameze ku gatsi neza neza, ndinde kugira imyaka 30. Hoya yari yaravuze yuko tuzashakana, none ndinze nzana imvi, nta soni. Nibyo mba mvuga rwose, njye ntabwo ndinda kugumirwa hejuru ya kariya gahungu ngo ni ka batisita. Woya koko umwaka umwe, imyaka 2, nkunda n'imyaka 5 na kariya kanagari garaguye. Batisi, garuka hano, garuka hano, batisi, garuka hano. None se tuvugishe ukuri? Uyu munsi ndakubagira ibisiga. Habaye iki? Igira shyira hasi, mbaza, ndakubaza imyaka umejeje ku katsi, bande na bande barashatse, abandi barapfa. Nyirakadori wapfiriya ntiyabaye umusazi? Ni njyewe jyenyine usigaye ndaho ngaho udafite icyo ndi cyo. Nanze gupfa, nanga gukira hejuru y'umusazi nkawe uririrwa ubungabunga. Rusatira warayimaze. Uri gusaduka cyane, kugushaka ni agahato. Biraza kuba agahato. Nategereje ko hari icyo wibwira, batisi, ndaheba. Reka nitwarire ishimangiro yanjye. Naho ukijyane, kereka niba turi bujyane. Tujyana gukora iki? Waba utunuwe, njyewe urabona nagushaka njyewe? Batisi, ntunywere mu mutwe, ndakwinginze, ntunzurire kamere. Ndagukora mu mutwe gute ko n'ubundi usanzwe ufite ibivumvuri mu mutwe? Ahubwo ndekura. Ziba! Ibyo se nibyo bituma utashaka ngo nanjye mbe umugore nk'abandi? Ah, kuri uno musozi bazi kuri umusazi, njye nashaka umusazi njyewe? None se nsazwa n'iki? Si mwebwe? Ntabwo ndi mu bagusaze. Ibyo birakure, batisi, utabakoroheje ibintu. Batisi, sinkajye mbitondera ngo nitonde niyoroshye, nimurangiza ngo muzamure imigaga nyine, nta soni. Ariko Asa niba uri umugabo muzima, ubundi kubera icyo umukobwa arinda aho akuzuzanya imyaka 30 ukurura iminwa, uraraba utatangiye kuzana ubuhwihwi n'iminkanyari niyaje. Ntabwo ndi umugabo wuzuye rero. Zaje ubundi ukaba umukambwe. Ubundi wankuraho induru. Ntayo nkukuyeho, n'abaturage bose baramutse bahuruye basanga ndimo ndarengana. Dore na mama arampamagaye, ndekura. Umuhungu wawe ugihamagarwa na nyina, ubundi Ariko waba ungana uku nguku urara mu kirambi cya so, wumviriza Nunkura amenyo uravuga ngo wumviriza so na nyoko ungana uko. Ese iyo wumvishe so na nyoko atangiye gukorakora nyoko, ubundi nta kindi wumvaho, nta n'igitekerezo wowe ugira? Wowe gakorwa mu magara we, umunwa kunwa kunaniye ubu ngubu, ibyo bintu nibyo kuvugira ku karubanda mu muhanda. Gahambirwa. Nasa niba utanjyana ngo mbivugire ahiherereye, ninabivugira ku karubanda mbivugire he? Uzabanze ujye kwiga umuco. Mwakabyara mwe, uburimbu nibona ko twarenganye. Oya. Eh? Uburimbu koko, ribu muramfasha iki? Ribu muramfasha iki koko? Eh? Ndaho ngaho ndi gutakamba. Tatamuka wenyine, ibyo ntibikureba, urukumva? Batisi ntugiye. Akagenda ibaye. Batisi ntugiye. Do nubona imyaka 2 uyimaze utarapfa, uzamenye ko abasingakazi badatera umwaku. Utazandogesha abantu batukuje iminwa ubundi. Do, ukuntu katukuye umunwa wagira ngo ni inkoko. Wanjyanye iwanyu kuzarama Batisi, wanjyanye ukangira umugore Batisi. Agorama amatako. Ubundi se uwagoramye gutya ngo ninkujyane njye ntabwo narongora umushubati, bibaho se? Ihute rero, ihute, mva mu maso, genda. Reka ngende, reka ngende, hari ikibazo kirimo? Genda nyine. Reka ngende. Tumuka. Eh. Hagiye inkoko yanjye yo yapfuye ntigaruke. Eh. Ariko wowe uri kuntera umwaka uko uba ukiriho twari untaziwe. Ubundi narakosheje guteretana n'ingegera. Uri kunkurikira? Byasa ndagukurikiye igihe nitahire. Okay, taha. Shewe. Uyu muzungu zayira uzi kujya kunzo uwo musuti ntunjyane inyuma. Umuzungu zayinisa we. Ye baba tata we, ndagukubita kino kibano ndakazica amabere. Wa nuntunga intoki Batisi. Ndakazica amabere, ndagukubita. Hejuru ya kwigira inzengere y'inzanga. Ariko ko mbona ushaka kungwa? Ushaka kungwa? Ubwo se ari jye nawe ushaka kugwa ku wundi ninde? Kangenda utangwa. Eh. Umva rero, reka nkubwire nyiragashinge wamvanye mirisha inyuma. Ariko si uyu muhanda ndi kugendamo n'uwo kwasa? Okay, zinga iyo mitambi kugenda. Okay, bacira ibikona bikuzure. Wese waciriye amaraso. Sawa, uyu musutira. Asa Batisi, watumutse ukava hano ukagenda. None se kuri kuntagata uri kutatamuka inyuma yanjye utatamuka inyuma? Uba ikigoryi mu gutereta no mu ngendo ukaba ikigoryi, ngo ndi mu muhanda. Atasave kuba njye nta mugore nshaka noneho. Ibyo birakureba. None wamva inyuma. Noneho genda shaka umugabo. Kuzi kubanyu mushaka kuba mufite nyabingi, niyo mpamvu burya nari narayobye. Weretse kuntunga ugutoki Batisi. Ngaho taha da, gakira ibikonda bikuzure. Wese waciriye amaraso cyangwa ugacira inkeri. Nakujombamo igiti ryawe da, nakujombamo igiti. Mwayishikuzamo bikore n'ubundi hari ikimaze, si ukugenda uyireretesha. Ntacyo utangwa. Umumaro wayo ni uwusibye kurereta, do wakubona do. None se kuri kuciragura ugacira kuri kunkurikira? Watumutse ukajya iwanyu Batisi, ukandeka nkajya mu byanjye, ntuzi ibyo ndimo. Kantaha. Ewe. Ariko urwaye nyabingi? Eh? Iwanyu muraterekera? N'iri ngiri bajya bavuga, ubu nagukubita igiti ngo ndaguha. Ehehe! Bikore, uzi ko uri urugoryi wowe, kutunga umugore birakunaniye w'ubuntu wizanye shahu, ariko uri ngo wankubita, imbaraga zankubitara ubu se zaturuka muri kuno kuboko do toka. Ubu se niyo naba nshaka ndi uwo gushaka umugore, ubu nashaka wowe? Hanyuma se ajyaho ko nakwihanganira, ubundi wowe uri kubona undusha iki? Igishubati, igishegabo. Igishuhe. Ntabwo nashaka njye, ntabwo nashaka ruhurure, njye ndi kubona abakobwa bazima. Jya imbere tugende. Noneho hejuru yo kumvugisha amagambo akandenga Batisi, nturi buva. Oh, nturi buva aha, nturi buva aha. Iyi deyi nari mvuye kwahiriramo buno bushyimbo, turayijyana tujye tuyiyorosa. Ibyo ni ibice, ariko ibyo mwigizera. Nyiragahita ndagukubita ndakazica amabere. Batisi, tugende ku neza ugira umugore. Ngo gwiki? Genda, njyewe ubirangize nzitunga. Nyoko fyoko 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 fyoko, njye muze bakora njye ngushake wowe ufite amaso wagira. Hindukira tugende. Umva warushangawe niba yakunkoza hiyo mitambiko niyo mirushyo wagira ngo uturagura kwa nyoko no kwa sogokuru wawe, urumva ndagucangamo iki? We, ingoma zahinduye imirishyo. Okay, Sinzi niba utabizi rero, wakwibeshye nkagukuramo inzinga y'igipfunsi nkayiguhereza. Ngaho ngwino, ngwino se nkwereke. Mbega abagabo bubu! Batisi, tugende Batisi. Tugende tugire gute? Batisi, wawe ujya ukajya kungira umugore. Ubundi njye nashaka umukecuru, hari abana b'imyaka 12 wowe. Waba urinda ushaka abana b'imyaka 12 se uduce we uciye ufite imyaka 20, 30 kubera iki? Si wari unkuye amenyo? N'amazi. Si wari unkuye amenyo? Usibye Ubu ngubu mbaye ibihanga, ubu ngubu niko nakunagamo imitego, njyewe nakunagamo imitego. Ndi hehe se ndeka? Ntacyo, ntacyo, reka ngende. Ngaho tumuka utaha iwanyu. Natashye. Ariko ubu buce wagira ngo niko ushaka ko njya kukwanika mu isoko. Niba ubona ndi ibishyimbo cyangwa ndi imbetezi. Wowe urutwa n'amamera se ubu? Hey! Umuntu arabihanganira akagira gute? N'ubundi nutaza kugura imodoka, nutaza kugura igare, nta n'igitogotogo. Kuki utanjyana iwanyu ngo niba uriye utujumba tudusangire? Wowe witukuze, njyewe urabona njye nagushaka njyewe? Nutashaka ndagushaka. Ubundi se njye nashaka umuntu ufite imitambiko nk'iyo ngiyo gute se? Iwanyu ntabwo ubundi nyoka kubyara kuki atakugurura? Ese abagabo bareba imitambiko cyangwa bareba ibindi bindi? Ntabwo umuheto wasanga nta handi haragoramye ukaba uri kunyishima. Eh, turabayobewe. Bivuze ngo umbayeho umurizo kabaye. Batisi yewe, n'inkweto bazazinzanira ubutaha, noneho kugira ngo mwereke ko ndaje nje. Nta soni muzagushize. Ariko mana yanjye, mana yanjye, mana yanjye, ariko tujya tuvugisha ukuri. Ni ahangaha tugende. Ngaho nta mugabo ngira ngaho tugende.